Ndagira ngo nkubwire aka kantu ni ak'ingenzi ku buzima bwawe, gashobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere kivuna hano ku isi ni ugutanga imbabazi. Kuba umuntu yaraguhemukiye, kuba umuntu yaragukoreye amakosa, nicyo kintu cya mbere kivuna kuvuga ngo nguhaye imbabazi. Rimwe na rimwe umuntu ashobora kugukorera ikosa, agakora icyaha, ariko wamubwira akavuga ngo ntacyo nakoze, agahakana. Uzarebe muri kamere muntu niko umuntu ateye. Umwana mutoya uramubwira ngo niko mwana wariye amandazi yanjye, akakubwira ngo oya, nta mandazi nafashe. Kandi wakitegereza neza ugasanga yafashe irindazi arishyira inyuma mu bitugu. Bivuga iki? Kamere muntu yavukanye kudasaba imbabazi. Rero iki kintu cyitwa gusaba imbabazi ni urufunguzo rukwinjiza mu mugisha wawe. Abantu benshi dufite ibibazo, dufite ibyago, dufite ubukene, dufite ubutindi ndetse n'ibihombo, bitewe y'uko mu mitima yacu ntiharimo kugira imbabazi. Ahari kujya ubwenge bwo gutekereza ibyiza tugomba gukorera bagenzi bacu, ahubwo twashyizemo ibyiza byo kuvuga ngo twihorere natwe twerekane yuko dushoboye. Oya, ariko ibyo ntabwo ari byo, uba wibeshye. Ikintu cya mbere cyakubera urufunguzo rwo kubona icyo ukeneye ku Mana, icyo wabuze ku buzima bwawe, ni uko ugomba kumenya gutanga imbabazi. Reka dusome muri Matayo, igice cya 5 ku murongo wa 7, harimo ijambo rivuga ngo hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa. Bivuga ngo kuri iyi si buri munsi duhora tubwira Imana ngo dukeneye iki, dushaka iki, kora gutya. Ibyo byumvikane yuko turi gusaba Imana ngo ikore ibyo twebwe tudashoboye. Turimo turasaba ngo Imana itugirire imbabazi, ihindure amateka. Rero nimba ukeneye ko Imana ikora bishya ku buzima bwawe, tangira nawe use nk'Imana. Gusa n'Imana rero uratangira nawe utange imbabazi ku wazigusabye wakoze ibintu bigoye cyane, no ku muntu utarazigusabye nawe wakoze amahano ku buzima bwawe. Iga kumuha imbabazi, biratuma Imana ifungura umugisha wawe. Niko bimeze, nicyo Imana ishaka kuri wowe kugira ngo iguhe umugisha. Ntukagende udakoze subscribe, follow, ukanda no ku gasaraba ujye wumva ibiganiro byacu, amateka ahinduke.